Mwiriweho neza nshuti, ni njyewe Hellene muri kumva cyangwa se muri kubona. Maze igihe nibaza ikintu kandi numva mu mutwe wanjye cyabaye ikibazo. Waba uri umukobwa nk'umutazi guteka, cyangwa waba uri umubyeyi ufite urugo utazi gufata neza umugabo we kubijyanye n'ibyo kurya? Noneho nakuzaniye ibanga. Ibanga nta rindi. Icyambere ni uguteka ibiryo bifite amasuku, ukabitegura neza kandi ukigisha n'abawe kuba bategurira urugo babamo neza cyangwa se n'abaje babagana. Nifuje yuko uyu munsi twaganira ku kintu kimwe umuntu ashobora guteka, abashyitsi bari ayo mafunguro bakagubwa neza, umutware wawe yayaryaho akumva amerewe neza, ndetse n'abana bawe bikabarinda kugira mikrobe mu mubiri wabo, ndetse nawe ku giti cyawe bikakugira umumaro. Uyu munsi turaganira uburyo ushobora guteka ifunguro ry'amakaroni. Ese ni gute? Abantu benshi ujya uteka amakaroni ugasanga yashwanyaguritse, rimwe na rimwe wayarya ukumva nta test irimo cyangwa se nta buryo afite, ariko ngo ufite ibanga. Iyo ugiye guteka amakaroni, ndaguha urugero rw'amakaroni maremare, urabanza ugatogosa amazi yamara gushya, ugapfundura amakaroni yawe neza, ukayafata ari maremare, ukagenda uyashyira mu mazi mpaka utayacagaguyemo. Iyo amajije gushya, uyakura ku ziko cyangwa se ku mbabura cyangwa se kuri gaze, biterwa naho utekera. Warangiza ugafata ya makaroni ukayakura muri ya mazi ashyushye, ugasukamo amabisi. Iyo urangije kuyashyira rero mu mazi mabisi ukora iki? Urayungurura. Ya makaroni iyo urangije kuyayungurura, asubira ububisi, akongera akaba nk'ikaroni ribisi, rikongera ritashwanyaguritse, rigifite ireme ryaryo. Iyo urangije ufata isafuriya ugashyiraho watekeye kuri gazi cyangwa se ku mbabura, ugashyiramo uturungo, udutunguru, amavuta, udupavuro n'utundi tugiye dutandukanye. Warangiza ugashyiramo ya makaroni, warangiza ukajya gutegura ku meza, ukazimanira umutware wawe ndetse n'abana bawe ibiryo byujuje ubuziranenge. Kwibutse yuko ibiryo byose ushobora gutegura udafite isuku, ibyo biryo bitera mikrobe cyangwa se ntibigire n'uburyohe. Abakobwa mutazi guteka, mwatugana kwa Hellene Catering Services. Dutekera amakwe n'ibirori bitandukanye, ndetse tukanabigisha n'uburyo ushobora gutegura amafunguro yawe neza, akaza afite umwimerere wayo. Ndabashimiye, ubutaha tuzabereka mu bikorwa uko tujya tubigenza. Murakoze.